Yakabamo vipi? Ya nanone ni Rocky, ni umwe ku mubumbe, ni Kimomo. Misenseka, bimeze bite? Hari abantu agiye kumva numva ngo ese Rocky ko yigeze kumara igihe adakora, ngo buriya Rocky, mpita nseka, ngo kandi ngo hari ukuntu utinda, ngo uzi ko ibyo ni imigani ya kera, narabivuguruje. Uretse ngiye kunwika kera narakubwiye ngo agasobanuye kahuye n'umwe, agahu kaba gahuye n'umunyutsi. Bimeze bite rero? Tugiye kureba Jisimu. Iyi ni igice cya kabiri. Harya iya ejo twarebye icya mbere, iki ni igice cya kabiri, bakise Jisimu. Nyuma ya Platini ari kumwe na Safi Madiba, bakubwira bati fata mano, ndaje mu kanya dutwike. Bimeze bite? Okay. Iyo nkunze ni nka tatu. Mambo vipi? Nka tatu. Ya ni nka tatu. Nkunze nkugira logo. Akugira logo. Nkugira logo. Uwo nkunze ntamananiza, apfa kubanganisha amashyuza, imbere inyuma mbiri mbiri 24/7, imbere inyuma mbiri mbiri 24/7. Izi nkuta z'Yeriko zibitse amabanga yacu. I know you like it, baby. Ngaho fata mano, fata mano, yeah. Fata mano, yeah. Fata mano, fata, fata, fata mano. Feeling zangu zirimo kuzamuka, uburyo umeze zifite uko bivuga. Wind your waist, wind your waist, make your body talk to me, girl. Wind your waist, wind your waist, make your body talk to me. Urankoroga mu bwonko, ibyo ukora ni fire, fire. Baby, I know you like it, baby girl. Fata mano. Fata mano, yeah. Fata mano, yeah. Fata mano, fata, fata, fata mano. Izi nkuta z'Yeriko zibitse amabanga yacu. Wind your waist, wind your waist, make your body talk to me, girl. Wind your waist, make your body talk to me. Yake, mambo vipi? Ehe. Tamano, Ehe, uretse urebe, ehe. Tamano. Safi aratwika, ehe ehe, ibiri, ehe ehe, misenseka. Twirebera Jisimu, iyi ni kabiri, akarimbo bakise fatamano yo yo. Iya ni Platini ari kumwe na Safi Madiba, karirimbo keza cyane bati fatamano. Twirebera Jisimu. Fata mano, yeah. Fata mano, yake. Fata mano, fata, fata, fata mano. Fatamano, nimba bafatamano ngo nyuma bigende gute? Ehe, mambo vipi? Agahu kagiye guhura n'umunyutsi. Narakubwiye ngo rega bariya wumva bariya ni induru, kandi nta nduru irwana n'ingoma. Njye ndi ingoma, bariya ni agahu, njye ndi umunyutsi, sibyo? Bariya ni ubuvuke, njye ndi uburere, kandi uburere buruta ubuvuke. Ndategura ibi bintu ubona bariya abana bishayemo bazabishobora. Ni uku dutangiye filime yacu. Abakazanye ni bande? Narakubwiye ngo agasobanuye gahuye na Rocky, mpita niciramo n'amagini. Ibi bintu ubona bazabishobora? Katwirebere filime yacu, ni uku dutangiye. Nakubwiye ngo iyi ni ya filime isohoka rimwe byibura mu myaka 300. Yeah. Clockwork Films presents, ndetse ku bufatanye na Rock Entertainment, True Art Entertainment United. Ubwo nibakwegera weho baha umusanzu tubashe gutwika neza. Ubwo ndavuga United, wa musanzu wanyu usanzwe 4000 wubahe, noneho turebe ko twatwika. Nako nushaka ujye wongeraho n'ayawe. Dutangiye batubwira ati ubuzima bwa muntu kuri iyi si cyangwa umugabo buba ari urugamba, byanditswe muri Yobu. Dutangiranye n'umukobwa hano wambaye utikwije. Filime itarajya kure, abana bataruzuza imyaka 21, iyi filime mwe mubasohoye ntabwo bemerewe kuyireba. मेरा नाम इजना है। Amazina yanjye banyita Izina. Porn star. Nsanzwe nyina za filime z'urukozasoni. Yabaga kanopi nk'umukobwa dutangiranye, ngo asanzwe akina za filime z'urukozasoni, ngo ndi umusitari muri zo. Noneho ziriya filime bita z'urukozasoni inaha nyine, aba DJ bazicuruza, umuntu yaje kukamwaka wiyubashye araza akamubwira ngo: "Wampaye ubukwe se?" Ngo: "Ufite ubukwe bushyashya bwasohotse se?" Ngo: "Ufite za filime z'abana se?" Naseka iyo mbyumvishe, mpita nseka. Star. Ati nyina filime z'urukozasoni. उम्र अपनी जिस्म की नुमाइश करके लोग Ubuzima bwanjye bwose nakoresheje umubiri wanjye nshimisha abantu. None uyu munsi ngiye gupfa urupfu rwanjye nyine. Ni umukobwa dutangiranye. अब भी बाकी है। Ariko hari ikintu kimwe gisigaye cyo gukora. अपने गुनाहों की Ngomba gusaba imbabazi umuntu nakoshereje. मुझे माफ कर दे। Ese uwo muntu azambabarira? Ni umukobwa dutangiranye agiye gupfa. Ese nimpfa nzajya guhira mu muriro utazima? जिसकी शुरुआत Ubundi ibi byose ndi kubabwira byatangiye ari urukundo. Byatangiye gute rero? Umukobwa dutangiranye ngo agiye gupfa, yari asanzwe ngo yikinira filime z'urukozasoni kuri iyi si yacu. Reka bakwereke uwo mukobwa rero uko byagenze. Amezi 6 ashize, bagusubije inyuma, barakwereka umukobwa yari ari hakuno ino. Ni umukobwa wacu dutangiranye. Umukobwa ari hano ya umukobwa. Ni wa mukobwa dutangiranye filimi. Umukobwa aratubwiye ati: "Njye nari menyereye gukoresha umubiri wanjye nshimisha abantu." Mu yandi magambo, uyu mukobwa yari isadunda, niko we yivugiye. Iyi filime nta mwana muto wemerewe kuyireba. Bimeze bite rero? Wowe wumva n'umwe ku mubumbe. Iyi ni Jisimu, igice cya kabiri. Uyu mukobwa amazina ya nyakuri, ubundi mu buzima busanzwe bamwita Sunny Leone. Uyu mukobwa akazi asanzwe akora, jya kuri Google wandikemo Sunny Leone, nibwo uri buze kumenya ko uyu mukobwa ari isadunda koko. Nyine akazi akora araza kukabona. Yitwa Sunny Leone. Savimbi niko yambwiye, ngiye sindajya kumureba. Sasa umukobwa yaje yakora ino, hari igikoti yatangiye kubona, sinzi ibyo yatangiye kwibuka. Mbega isadunda ya! डरता हूँ मैं खुद को जानने से। Umukobwa we ni ninja, yabyivugiye ati: "Njye nkoresha umubiri wanjye mu kunezeza abantu cyangwa se abagabo." ना दिल देंदी पे। We uko abigenza nijoro, yiyambarira ya myenda akajya gutega. ना रो रो अखियां लांदी। Ati: "Amaso yanjye iyo nabura umutima wanjye ntaba yaruzuye amarira." Niko karirimbo. ना पछतांदी। Ndetse nta nubwo nakabaye nicuza muri ubu buryo. Ni umukobwa dutangiranye n'isadunda. Amazina ye dore ngayo, ni Sunny Leone. Ni ubwa mbere akinnye filime y'abantu bazima. Ibintu akina, haha, akina ubukwe, arategura umukobwa nk'izindi sadunda zose. Dutangiye filime atubwira ati: "Ndifuza gusaba imbabazi umuntu nakoshereje kuko ubu ngiye gupfa." Ati: "Se nimpfa nzajya mu rutazima?" Iyo yinjiye mu kabari nk'abandi bakobwa bose baciriritse bigurisha, agomba kubanza akareba umuntu nyine usa nk'ufite amafaranga, aza kugura akayoga ko kuba ategeyeho nyine kugira ngo batamunyuzamo ijisho. Arabanza yimara isoni, arimwakura, abanza kunyuzamo amaso muri aka kabari, abona ni insoresore zitaragira gahunda z'abatindi. Arebye abona umusore usa neza, usa nk'ufite amafaranga ye. Erega ntibazakubeshe ngo amafaranga ahari navuga. None si iyo umbonye ntubona amafaranga? Amafaranga ahantu ari urayabona. Umukobwa yinjiye mu kabari, abona utundi dusore twose turimo लांदी ते। twabwanutse, ntituragira gahunda. Abona umusore hakurya iriya ari kunywa inzoga ihenze imeze neza, yambaye agasuti kameze neza. N'uburyo umuntu aba yicayemo wibona reka ko afite amafaranga, n'uburyo umuntu avugamo urabyumva ko afite umufungo. Uzumve hari abana basobanura nk'abatariye, ntimubazi. Kiriya ni ikibazo cy'ubukene. Ntimukavuge ngo Rocky ngo bariya abana basobanura nabi, ntabwo baba bariye. Iyo mbumvishe mpita nseka. None iyo bagiye kubyica disi, usanga bavuze ku gikomerezwa ngo Rocky se ngufashe, kandi barabizi bari abana ni abamara inzara, bakinjira mu kazi neza, nkajya mbereka ibintu bakora, ariko ntibashaka kwemera inzara. Mvunira mu mavi ubundi rega. Tujye tunatwika, ubundi uratwika ugapfa, utanatwika ugapfa. Barakwereka wa mukobwa yahise atahana n'umugabo atazi. Nibyo atangiye kutubwira byabaye nk'izindi slay zose zijya mu kabari zitegereje abazicyura. Yabonye umusore usa nk'ufite amafaranga, ahita amutahana. Bano ufite amafaranga arabacyura, mbega bameze nk'inyanya z'ibimene ziri aho ku isoko, ufite amafaranga araza akazigura. लीला बैठी Nimba ari ikintu kibi, ni umuntu ugurwa pe. नाला दीते ना पछताने। Ndashaka gushinga ikigo kizajya kigurira abakobwa ama iPhone agezweho पछताने। n'amamodoka kubera amafaranga mfite, ariko bakava muri iriya mico, bakareka kubashukisha utuntu nk'utwo. Niba ngombwa njye nanabubakira. Ya Mahesh Bhatt niwe wakanditse. Barakwereka umukobwa yabyutse ari muri cyumba cya hoteli cyiza cyane, ubona araje aririmo na selfie. Mpita nseka iyo mbonye ibintu nk'ibyo. Katorori, umukobwa yabyutse ari hano, ni indaya yigurisha, nawe yabitwibwiriye. Amasadunda amenya azi ko nyanga, ntago mbanga, mba ndi kubacyaha rega. Kumbe umukobwa kubyuka yumvisha hano wari uri kuririmba mu gitondo, ari kwiririmbira gake gake. Mexico, Umukobwa stars and steel guitars and luscious lips as red as wine. Broke somebody's morning. Mwaramutse. Morning. Here, Nibu Pani, Akira. Prana Ilaj. Aka ngaka rwose ni umuti uvura hangover rwose. Hangover ni kumwe ngo umuntu ngo aba yanyweye inzoga nijoro, ngo bugacya yumva umutwe umurya, niko bambwiye. Hangover rero sinari nzi icyo ari cyo, wumve ko ari ibintu umenye ejo bundi. इसकी वजह भी है। Ngo ni ibintu ngo umutwe ukakurya, ukumva utameze neza, ngo iyo waraye unyweye. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Witwa nde? Nitwa izina ndabizi. Umusore bararanye. मैं से तुम्हारा पीछा कर रहा हूँ। Maze hafi ukwezi ngukurikirana wa mukobwa we. Ni umugabo bararanye, ndetse nari mbifitiye impamvu, mfite n'uruhushya rwo kugukurikirana. मैं Indian intelligence Wa mukobwa, nk'uko ubibona ndi umwofisiye w'umumaneko w'igihugu cy'Ubuhinde, ndi maneko. Uyu mugabo yararanye na maneko w'Ubuhinde, ndetse uwo maneko w'Ubuhinde aramubwira ati: "Wa mukobwa we, maze ukwezi ngukurikirana, nari nkuzi." काफी बड़े आदमी निकले आप तो। Ariko uri ni bogari. But what does a guy like you None se umusore nkawe want with a girl like me? nicyo ashaka ku mukobwa uciriritse nkanjye? Umukobwa ni mwiza umurebye housing, ariko nawe iyo yumvishe umusore wiyubashye ari kumugenda, aravuga ati: "Umusore nk'uriya kwera aranshakaho iki? Nubwo ndi mwiza ku mubiri, ko ndi ninja, aranshakaho iki?" Special task के लिए मेरे department Department nkorera iragushaka, irashaka kuguha akazi kadasanzwe. Sasa ni uko waba uri indaya wigurisha, ukajya kubona ukabona haje afande ukora mu kigo cy'ubutasi, arakubwira ati: "Turashaka kuguha akazi." Ako kazi nanjye sinkazi. बस इतना मालूम है कि अगले 48 Icyo cyo nuko kari budusabe kuva muri iki gihugu mu minsi 2. कि मैं तुम्हारे इस None se uri kwiyumvisha gute ko ngiye nshaka gukorera ikigo cy'ubutasi? मुझे मरना नहीं है। Njye sinshaka gupfa. जी रही हो। Ariko n'ibi ngibi ubayeho ntabwo ari ubuzima. Mbega ni nko kumubwira tusi ubundi wapfa kabiri. Uzareba hari umukobwa ukubwira ngo aha ngo ngiye se sha simba nshaka kwipfira, wareba ukabona n'ubundi yapfuye ahagaze disi, urebye ibikorwa bamwe. Uyu mukobwa rero ibyo avuga ati: "Sinshaka gukorana n'abashinzwe umutekano, sinshaka gupfa." N'ubundi baramubwira ati: "Ubundi se buno urabona ubayeho wapfa kabiri." ना घर है ना ठिकाना है। Nta hantu ugira utuye. दार कमरा। Urara mu byumba by'amahoteli abagabo bakodesheje, ukaza ugapfa kuraramo kugira ngo ubone aho urara uryamane nabo. इसको जिंदगी कहती हो? Ese ibi nibyo wita ngo ubayeho, wa mukobwa wirirwa wigurisha? हमारा काम कर। Dufashe. शायद जाना है। Bishobora kugufasha nawe kumva wongeye kuba muzima. कर लोगी। Ndetse uzaba uri no gufasha igihugu cyakubyaye. Umukobwa arabyuka, ni nk'uko waba uri slay ubuse. Ntanga urugero, aya nta nubwo mba nziza. Noneho ukumva barakubwiye ati: "Igihugu kiragushaka, tukohereze ku mission." की मदद तो मैं पहले से ही कर Ariko igihugu cyanjye maze igihe ngikorera. अपने कपड़े उतार के। Iyo ndi gukuramo imyenda se simba ndi gukorera igihugu? Umva ikigoryi, ariko ikigoryi ntabwo kizi imirimo y'indashyikirwa twirirwa dukorera igihugu cyatubyaye. Ngo ubu si iyo ndi gukuramo imyenda ntabwo mba ndi gukorera igihugu, nshimisha bene gihugu? Mise nseka. लेकिन कब तक उतारोगी ये कपड़े? Wa mukinga, si ibyo bizamara igihe kingana iki? Ese uzakomeza guhindura ahantu utuye kugeza ryari? ना Ukorera udufaranga tugashira. की फिक्र है ना कल की। Ndetse nta mpano y'ahazaza ufite. जिस्म की एक expiry date. Ndetse n'ibi wita ngo ufite umubiri mwiza, wa mukobwa, n'abandi bakobwa muri kureba filime mubyumvireho, uyu mubiri mwiza nawe urashira. Ye, hari. Hari ninja mwajyaga mubona zitwika ngo zanuza, arya bazita nde, za slay. Hari izo mu cyumva. Sasa uyu mugabo nibyo bamubwira ati umubiri urashira, urashira ugasaza, ntihabe n'umugabo wakureba. Rero ibi bifite garantie, yego. मगर लगता है ये गाड़ी सिर्फ पैसों से ही चलेगी। Ariko ikintu cyatuma ukomeza kubaho ni amafaranga. Kuri konti yawe twashyira amafaranga. Urashaka angahe? काम क्या है? I don't know. Akazi ni akahe? Ntabwo nkazi. 10 crores. Ubusa miliyoni 100 mwazibona, ni saniliyoni. And I only travel first class. Kandi nimba muri abatega indege, bambwiye ko bagiye kumukura mu gihugu, muranjyana muri first class. Ni ahantu nyine, ni icyiciro kigendamo ingagari gusa mu ndege. Hari abatabizi, reka mbasobanurire. Wivuga ngo ngo urabizi, njye nawe tubiziranye yuko twarihaye. Of course you do. Nubwo mwe mugenda muri economy. Account में पहुंच नहीं जाते। Kandi nta kintu nakora वाली भी amafaranga mutarayohereza. Thing, अगर मेरे साथ किसी ने भी Kandi nihagira umuntu ungambanira, तो मैं ये काम बीच में ही छोड़ दूंगी। akazi nzahita nkavamo katarangiye. अगर तुम्हारे साथ Nihagira ukugambanira, ntabwo nzamubabarira, sibyo? Uranyumva? Now go back. We leave tomorrow. Genda upakire, ejo tuzagenda. Bimeze bite? Pooja Bhatt niwe director w'iyi filime, ndetse n'igice cya mbere mwabonye Jisi niwe wagikoze, niwe tutangiranye. Thank you very much for your cooperation. Urakoze cyane kuba gukora natwe, ndetse wakoze kuza. Saldana. Izina. Banyita Guru, njye banyita Izina. Uyu mukobwa yitwa Izina. अब मैं तुम्हें हमारे बारे में कुछ बताऊंगा। Kagira icyo nkubwira. खुफिया departments. Department yacu batwita agents, the agents. दरअसल हम लोग हमारे ही मुल्क के intelligence network का एक हिस्सा। Ndetse turi network ikorera igihugu cyacu mu rwego rw'ubutasi. You know मुखिया, without the mustache, of course. और ये मेरी प्राइवेट आर्मी का important member. Come, sit. Umukobwa muzanana uyu ni afande, baje kumuha akazi. कि हमारी ये एजेंसी है, लेकिन ऑफिशियल नहीं। Aha dushobora kutwita agency, ariko ibi ntabwo ari ibiro bisanzwe uzi. की हिफाजत। Twe turi abantu bakunda igihugu, turinda igihugu mu buryo bwacu. Icaraho, umukobwa ari hano. I am sure आप ये जानना चाहती हैं कि इस Wa mukobwa we, n'ubu turabizi ntabwo uramenya uruhare rwawe muri iyi misiyo, sibyo? Mugire sha afande yarako bamuzaniye, muhereza, bamweretse isura y'umugabo, umukobwa arikanga. आदमी को पहचानती हैं? Wese uyu mugabo waba umwibuka? Ko naryamanye na benshi se ndamenya arinde? Kabiri, umukobwa aramuzi, yego, uwo ni Kabiri. Kabir Wilson. Kabiri Vincent. ये कोई मामूली गैंगस्टर नहीं है। Ntabwo ari ibandi risanzwe. He's an assassin. Ni umwicanyi. आज तक हमारे मुल्क के Yishe aba VIP mu gihugu cyacu basaga 36. Directly police officer. Yaba ariwe wabiciye cyakoreza abandi, yishe abofisiye, abamaneko, abakozi ba guverinoma, ndetse n'abo twitoreye yarabishe, nyagasani. जिस तरह कलाकार अपनी Nk'uko ubona umunyabugeni akora ubuhanzi bwe, Kabir भी अपने मकाम तक पहुंच। niko Kabiri nawe akora ubu akazi ke. Mbega Kabiri mu kazi kari namageza ari notokoryo. Sleeper cell network की मदद लेकर, जो हमारे ही नेटवर्क की तरह इस मुल्क में फैले हुए हैं, हमारे मुल्क में किए गए कई terrorist attack. Kabiri niwe uri inyuma y'ibyihebe no kwataka kw'ibyihebe kwagiye kuba mu gihugu cyacu kwinshi. Uyu mukobwa ngo aramuzi, Ayani. जानते नहीं? Ntabwo ubizi. हमारी तरह एक ईमानदार। Ariko Kabiri yahoze ari umupolisi mwiza w'igihugu cyacu. Best. Yari uwa mbere, twaramwemeraga. Case का बहाना बनाकर। Hari umunsi yaje kubura, twamwohereje ku kirego tumubura irengero, nuko yagiye. हमारे सूत्रों के मुताबिक Dukurikije abaduha amakuru, batubwira ko Kabiri yaje gusara. Insane. Ndetse yabaye umusazi pe. बड़ा मसीहा मान Gasigaye yibona nk'aho ari mesiya, ari umucunguzi. कर रहा है। Ndetse akeka ko ibikorwa by'iterabwoba akora aba ameze nk'uri gutabara abantu, nyagasani. Fact remains. Ariko ukuri kurahaguma. किला। Kabiri ni umwicanyi wica inzirakarengane. कोई भी हो सकता है। Sir, I don't understand. Ndetse yakwata undi uwo ari wese. तो इसे जिंदा Nimba uyu mugabo ari umugizi wa nabi, kuki tutamwica? ये हमारा Icyo si cyo tugamije. हमें न सिर्फ उसे Tugomba kurangizanya n'abo bakorana nawe, ntabwo twamwica wenyine. Ikindi, dukeneye amakuru. लोगों की information. Abantu bakorana nawe n'abandi bakorana nabo ku bwazaza imipangu yacu. Katurore. Information की detail. Izo détails zose z'abakorana n'uwo mugabo नरी से laptop में। ziri muri laptop y'uwo mugabo. लेकिन मुझसे क्या चाहते हैं आप? None se njye muranshakaho iki? काम तो आप सब मिलकर। Bino namwe mwabyikorera. फिर मेरी क्या जरूरत है आप लोग? None ngiye kuki munkeneye? Ni ya ninja, turagukeneye. Kabir के आसपास न तो कोई टिकता है। Nta muntu n'umwe wabasha kugumana na Kamiri na Kabiri. Umuntu babashe gutindana Sumit. ni uyu mugabo bita Sumiti. दोस्त जो उसकी Ni inshuti ye magara, ni nawe umurinda. Izina Izina. एक तुम ही हो जो कबीर के करीब जा सकती हो। Niwe wenyine wabasha kwegera Kabiri. उसके bedroom तक। We wajya no mu gitanda kerega. Wumvishe impamvu Isadunda bayihaye akazi, abashinzwe ikigo gikuru cy'igihugu gishinzwe ubutasi mu Buhinde, ati mukowereguri na Sireyi ushobora no kumukarangira kuko munaziranye, ukaba wajya no mu buriri bwe ukamwiba amakuru. कोई शक पैदा किए। Atagucetse. तुम्हें वो सब कुछ करना है। Ugomba gukora icyo ari cyo cyose, buri kimwe. और हमें वो डेटा दिलवाना है। Ayo makuru ukayamukuramo. इतना इस तरह की mission. Izina, ariko iyi misiyo muri kumutumaho ntabwo bayimutoreje. Uyu mukobwa ntabwo ari maneko. फौरन शक हो जाएगा। Kabira ashobora guhita ahumurirwa ko uyu mukobwa ari umuntu uje kumurega, ari imbeba nyine. Niba ba bantu b'abagambanyi babita imbeba. Mwese mutuze, mutuze, babwire. इसीलिए तो मैंने इसे चुना है। Iyi niyo mpamvu natoranije uyu mukobwa. कोई गैर नहीं। Izina ntabwo ari umuntu udasanzwe. Kabir की जान थी उस Yigeze kubaho urukundo rwa Kabiri, yigeze gukundana n'uwo musore Kabiri. ले इन दोनों का serious Ndetse barakundanye cyane mbere y'uko Kabiri abura. Love. Bari mu rukundo. In fact Izna Izina की सबसे बड़ी कमजोरी yahoze ari intege nke za Kabiri. है। Na n'ubu niko bikimeze. Bivuze ngo Kabiri जिंदगी में दूसरी कोई औरत nta wundi mukobwa wigeze uza mu buzima bwa Kabiri yigeze akunda usibye uyu. Friends. Nta bandi basheri yagize. Even nta n'indaya yigeze ajyamo. मुझे ज्यूरिक के एक psychiatrist Hari umuganga psychiatrist wigeze wajyaga umuvura, ने mood disorder का इलाज wigeze uvura Kabiri yataye umutwe. करता है कि कैसे इलाज Uwo muganga yarambwiye ngo Kabir सिर्फ और सिर्फ Kabiri iteka iyo babaga bari kumuvura yavugaga izina ry'umukobwa bita Izina. Izina ni uyu. बाग पर सिर्फ इजना ही छाई हुई थी। Ndetse yahoraga atekereza kuri Izina bakundanye, nta wundi muntu Kabiri yigeze atekereza. आपको 10 करोड़ रुपए। Wa mukobwa, ntabwo twakwishyuye miliyoni 100 z'ubuntu z'amarupe. इतने बेवकूफ नहीं है। Ntabwo turi ibigoryi, uranyumva? Strange. Biratangaje. जो आदमी अपने मुल्क से Uriya musore ntabwo yigeze aba umwizerwa ku gihugu cye, इसके जिस्म के साथ वफा ariko yabaye umwizerwa ku mubiri w'uyu mukobwa kuba ataramuca inyuma. है। Bashize igihe baranatandukanye. Information के मुताबिक Dukurikije amakuru dufite, ने यहाँ के सबसे Kabiri gall में अपना ठिकाना ari kuba muri hoteli bita God Inn, the God Inn. बनाने से पहले हमें यह काम करना। Tugomba gukora kano kazi mbere yuko tumubura. Problem. Bishobora kutubera ikibazo tumubuze. उसके सामने वाले Kwe n'uyu musore mugiye kugenda mufate icyumba hafi y'aho Kabiri yafashe icyumba, muturane. हमारे लिए। Ese bino uraza kubidukorera muko? आप लोग मुझसे क्या करवाएंगे? Sinzi ibyo muri kunsaba gukora, mukobwa. सोचने के लिए वक्त चाहिए। Nkeneye igihe cyo kubitekerezaho. Mbega uyu mukobwa bagiye kumutuma kujya kuneka uwahoze ari umu ex we cyangwa se uwahoze ari umukunzi we, ubu ni umu ex we. Katorori, umukobwa yahise aza hano, biramucanga. Umukobwa, umuntu bamutumye kujya kuneka yahoze ari chéri we. Mbega ni nk'uko bakuzana bakubwira ati: "Jya kuneka uriya muntu, si mwahoze mukundana?" Katorore. Ya. I need a drink. Katorore. Izna, Izna, फैसले Izina, करते हैं। Banza utekereze mbere yo gufata icyemezo. किसके लिए? Ntekereze iki? उसका नाम सुना, उसका चेहरा देखा और जख्म हरे हो गए। Ati kuvuga izina rye no kunyereka isura ye byongeye bisa nk'ibikuruye ibikomere imyaka 6 yose. जाने का गम मना रही थी। Mukobwa, लायक ही नहीं था वो उस गम के साथ जिस इंसान के चले जा imyaka 6 umeze nkaho rwose nari ndi mu kiriyo cye, nzi ko yapfuye. जिंदा था वो। Kumbe yari muzima. को मार रहा ndetse ari kwica n'abantu. और मैं उसकी याद Mu gihe njye nari ndi kumuririra nzi ngo yarapfuye. और अब None ubu मुझे उसके पास ugomba kujya kumureba. नाटक करना है। I can't do this. Ibi sinabikora. Do this. Sinabikora. I can't. इतनी शिद्दत से वही नफरत कर सकता है Umuntu ashobora kwanga undi cyane जिसने मोहब्बत भी इतनी शिद्दत से की हो। iyo yamukunze cyane nibwo amwanga cyane. करती थी। Naramukunze pe. करती थी। Ati uwo musore naramukunze. Umukobwa yatangiye kutuganirira. प्यार करना मेरी वो Uwo musore kumukunda cyari cyo cyifuzo cyanjye. Atangiye kuganira umupolisi ukuntu byose byatangiye, uburyo yakunzemo Kabiri. Ese byagenze bite? समुंदर था वो Yari nk'inyanja yanjye. जिसकी हर लहर बेचैन होकर बढ़ Buri miyaga yakubitaga muri iyo nyanja yose yazaga yuzuye urukundo. और ये जिस्म। Ndetse imibiri yacu yaregeranaga igafatana cyane nk'umucanga umukobwa. काश वो मुझे कभी मिलता ही नहीं। Uburyo nifuza ko nakabaye ntarahuye nawe. Katorore, byagenze gute rero bajya guhura n'uriya musore? Byagenze gute? Reka uyu mukobwa atangira tuganirire, atubwire ukuntu bahuye. कितने हुए? 58। Nangahe? Amarupi 58 ya. Thank you. Nakoze umukobwa munsi bamugaruriye igiceri cy'100, arunama aragitora, uyareba uyareba. Imran जी, मुझे मेरा पैसा वापस चाहिए। सरकार का पैसा आवाम का पैसा होता है। कौन सा पैसा? वही जो तुमने तुम्हारे खबरी को दिया। Umva, y'amafaranga wahaye wa muntu waduhaye amakuru. ऐसे मर सकती है। Menya atari byo gukura mukobwa ntabwo yakabaye yaguma yatsa ariya mafaranga. हिस्सा हो नहीं सकती। Uyu mukobwa ashobora kuba atagiye guhura n'abantu bacuruza ibiyobyabwenge, cyangwa se uyu mukobwa adacuruza ibiyobyabwenge. और भी गलत दी। Baduhaye amakuru atariyo. फंसा दिया इस लड़की को। Uyu mukobwa bari kumubeshyira ntabwo acuruza ibiyobyabwenge. Icyo gihe umukobwa wa mupolisi ni uko bahuye. Wibuke Kabiri batubwiye ngo yoze ni umupolisi mwiza cyane. Dore Kabiri uwo munsi yari yaje kuri misiyo yo gufata uyu mukobwa. Abonye umukobwa uburyo ari kuza atoragura igiceri cy'100, aravuga ati uyu mukobwa ntabwo yaba ari mu bantu bacuruza ibiyobyabwenge. Arebye umukobwa agakapu yari azanye, agakapu umukobwa hari uwo yari akazaniye, ni umukobwa hari uwo babonye umukobwa w'agakapu wicara se. Kumbe umukobwa icyo gihe bari bamutumye agakapu. Katorori wa mupolisi Kabiri ndetse turi no guhiga, dore nguyu. Muzimye ibyo biziki, mubwire DJ Samazimye. Barazimye. Abe music we bishyiramo umuziki. DJ Sam yaramureba. Kikwiruka barakirasa. Uyu musore batubwiye ngo nubwo yabaye icebe, Kabiri yahoze ari umupolisi mwiza cyane ndetse yari uwa mbere. Byagenze gute rero? Umukobwa atangiye kutwibutsa ukuntu yahuye n'uriya mukobwa. Bahuye bate? Byagenze bite? Aramukandagira bwa mbere bahura. Umukobwa ari kutubwira ukuntu yahuye n'uwo musore wabaye icebe ni Kabiri. लग गई ना पैर पे गोली। Bibaye ngombwa ko nkurasa mu kaguru. अब दोबारा मत भागना, नहीं तो सीधी अगली भेजे पे मारूंगा। Ubutaha niwiruka nzakumena umutwe ubwonko busandare. सबके सबको कस्टडी में ले लो। Bose mubafunge। कोई भी आदमी घर में Nta n'umwe uri butaka, bari kose bagiye kugafunga. और उस ऑटो वाली को बाहर भेजो। Uriya mukobwa we mwohereze hanze aze. Yeah. Yazanye umukobwa hano hanze na afande. Umukobwa ari kutubwira ukuntu yahuye n'uriya musore bari kumubwira ngo najye kuneka ngo wabaye ikihebe, yitwa Kabel. आप क्या मुझे भी Nanjye se uraza kumfunga? Umukobwa. Sir, मैं नहीं Afande. ये कौन लोग हैं? Ntabwo nari nzi ko ibyari birimo hariya bari abantu, nta nubwo nigeze mpura nabona mbere. लाने के पैसे मिले थे मुझे। Njye bari banyishyuye ngo mbazanire kariya kantu gusa. I didn't know. Nta nubwo nari nzi ibyari birimo imbere. मैं झूठ नहीं बोल रही सर, यकीन मानिए प्लीज। Eh. इस छोटे से सिक्के ने तुम्हें बचा लिया। Iki giceri kiragutabaye. इसे मैं रख लेता हूँ। Ndakigumana. रिश्वत के तौर पे। Ndakibara nk'aho ari ruswa yanjye. जलालत की ना। Ariko nongera gukora ibintu nka biriya wakoze wasadunda we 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 akafanda urabona ko ngaho genda kandi abandi babafunze ngo ko mana yanjye. सच में जाऊं? None se ngende koko? Ibi ni ibyabaye umukobwa ari kwishyura ahura n'uriya musore Kabiri. Mbikwandikire se ko ugiye ngo icyangombwa kikurekura? Nta kuntu mubwira umuntu ngo nagende mukamurasa ngo aracitse. Niko umukobwa yavuze. Aha umukobwa agenda areba inyuma, wabona undashe. Yewe ko Mana yanjye! उजालों में वो रोशनी। Umukobwa yatangiye kumubwira ati uwo munsi niwo nahuye nawe. Ndeke. Niwo munsi yahuriyeho n'umusore. Buro. Ndetse abona umupolisi wari umurekuye, abona umugabo ni bogari. किसी जन्म में नहीं। Nuko byagenze. Umukobwa nibyo ari kutuganirira. सिर्फ मेरा Bwa mbere ahura na Kabiri. और किसी का नहीं। Barakwereka iminsi yaragiye iricuma, umusore agira atya arataha. Ni afande, yari afande icyo gihe, bamwita Kabiri. Batubwiye ngo ubu yaje kuva mu bintu by'igipolisi, yabaye umugizi wa nabi, asigaye ari ikiye, bamaze kwica abayobozi benshi cyane. Umugabo ari hano, umukobwa natangiye kutubwira ukuntu yamenyanye na Kabiri. Ibi ni ibyo badusubije inyuma ngo batwereke Kabiri ni muntu ki, ibyo byifashe gute. Kereka Kabiri uwo munsi yaje hakuno. We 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 we, wowe! मरना चाहती हो क्या? Urashaka gupfasha? Yaramurashe. इंतजार। Urakora ibiki? आपका। Nari ngutegereje. Ntegerereza iki? None se nta nubwo umpa karibu? Sasa barakwereka iminsi yaje kwicuma, wa mukobwa aza gusura afande batanahanye gahunda. Afande wari umaze iminsi amurekuye. Umukobwa nuko yaje afite n'akarabyo n'agapapuro k'akamverope. इंतजार क्यों कर रही थी? Wari unegereje se? सिक्का वापस चाहिए? Urashaka usubize cya giceri nakwambuye? Hari igiceri yaramwambuye cy'ijana, amuha indabyo n'agapapuro. For me? Ibi ni ibyanjye? Yego. Ibi ni iby'umukobwa ari kutuganirira ukuntu yamenyanye n'uwo mugabo. Thank you. Urakoze. You're welcome. Urakoze gushima. Umusore yarebye akandiko kari hano umukobwa amwoherereje. What is this? Ibi ni ibiki? Thank you बोलना चाहती थी अपने तरीके से। Nashaka kugushimira mu buryo bwanjye kuba utanamfunze. अपने दिल की बात अपने। Ndetse nandikishije ibyiyumviro byanjye nkoresheje amaraso. Umukobwa yaribaze yandikira umuhungu akoresheje amaraso. Ndetse ndanicuza ko मेरे एहसास की तरह गहरा नहीं। Nubwo nandikishije amaraso bidakomeye nk'ibyiyumviro ngufitiye. तुमसे। None se nakora iki ko nagukunze? ये इश्क नहीं ये। We binagara urukundo, ubu ni ubusazi. पागल ना कर। Ariko urukundo rwa nyarwo n'ubundi rusaza abantu. Mva umukobwa, hey nyagasani, twarahagurukiwe. Ayo maso yawe yakwica umuntu pe, maso niyo azanyica, niko umusore yavuze. Sadunda yari yamuhagurukiye. Ehe, ibi ni iby'uyu mukobwa ari kwibuka byabaye. Toka satani bazimu bashya. Iyi filime nta muntu utujuje 20 ugomba kuyireba, imyaka 21. Nanjye ndi kuyikora mpumirije. Umusore ni hano yibera, icyo gihe yari akiri umupolisi. ये कसूर मेरा। Mukore bwana Karimba kavuga ati amakosa yanjye nuko nizeye किया katorore है दिल तेरी खातिर रख hey दिया है। ये कसूर मेरा है। Ibi byose ni by'umukobwa ariko twibutsa byabaye uburyo yawuyemo n'uriya musore n'icyabahuje. None leta ije kumusaba ati wa musore mwakundanyeho yabaye umwanzi w'igihugu, ese wajya kumuneka? Ese umukobwa arajya kumuneka? Katorore bimeze bite? Icyo gihe bamuhaye karibu hano. महसूस किया है। Ya umusore yifitiye ka gatanda gato nyine, kandi nta cyumba cy'abashyitsi agira, bakita mpesha. Mbega igitanda! Umukobwa yari yanditse urwandiko, arumwandikira akoresheje amaraso. सबसे करीब है मेरे, तू ही मेरा नसीब है। अब ये महसूस किया है, ये कसूर मेरा है कि यकीन किया है। दिल तेरी खातिर रख छोड़ दिया। Ibi byose nibyo ari kwibuka. Mu kanya yamuhaye miliyoni 100 ngo najye kuneka uriya musore. Mukobwa arabyibuka, icyo gihe bagiranye ibihe byiza, bari iyi si bakanyujijeho, nibyo ari kwibuka. एक तू ही है दौलत मेरी, हासिल तू मेरा। कितनी है मोहब्बत तुझसे, बेहिसाब वफा। हसरतों से बढ़कर अपनी चाहत तुझे हमेशा। ये कसूर मेरा है कि यकीन किया है, दिल तेरी ही खातिर रख छोड़ दिया है। तू ही सबसे करीब है मेरे, तू ही मेरा नसीब है। अब ये महसूस किया है। कोई दर्द रहा ना दिल में, ना कोई खला। हर ख्वाहिश पूरी हुई है तुझे पा जो लिया। दूर मुझसे हो ना कभी, ना करना एक एहसान। ये कसूर मेरा है कि यकीन किया है, दिल तेरी खातिर रख छोड़ दिया है। तू ही Umukobwa nibyo ari kwibuka. Barakwereka umunsi umwe yaraye iwabo wa G, iwabo wa Kabiri. Muri iryo joro Kabiri yarabyutse bucece, yarabyutse muri iryo joro. Umukobwa ari kutubwira ati: "Uwo musore twaje kubonana, ndetse ngira ngo yaranapfuye, hari hashize imyaka 6." Leta nibwo ije kumubwira ati: "Jya kuneka." Katorore arabyuka bucece, aramworosa. Nibyo uyu mukobwa ari kwibuka byamubayeho. Bucece afata igikapu cye bucece bucaho. लगने ही लगा था कि मुझे Umukobwa aratubwira ati: "Uwo munsi niwo munsi muherukira." Umusore iryo joro nibwo yagendeyeho. छोड़ गया अपनी खुशबू मेरे तन पे। Yasize impumuro ye ku mubiri wanjye ndetse no ku myenda yanjye. वो खुशबू भी भीनी Iyo mpumuro imaze gushira ku myenda yanjye no ku mubiri wanjye, कि मैं उसके लिए natangiye kongera kumukenera. मुश्किल हो गया। Ubuzima bwarangoye. मैं मुल्क का सबसे बड़ा None yongeye kugaruka, yabaye umwanzi w'igihugu, muginga. नफरत हो रही है मुझे उससे, Ndamwanga, ndamwanga. अपने आप से कि मैंने उसे Nanjye ubwanjye ndiyanga kuba naramukunze cyane. तुम लोगों को कबीर जिंदा चाहिए ना? Urashaka Kabira ari muzima, sibyo? लेकिन आज अगर वो मेरे सामने आ जाए Ariko ngiye nimubona nzamwica. कि मैं Nimubona nzamwica. I am sorry, I can't. Gusa umbabarire, bino sinabikora, sinabikora. का हिस्सा Mwinshyira no muri misiyo yanyu. do this. Katurore va muko umukobwa yamwohereje, barashaka kumwohereza ku muntu yashakaga bakundanye. Kano kazi uraza ugakora. इसके लिए हमने ही नहीं Kuko ubuzima bwaguhisemo ku bw'aka kazi, hey. इस नफरत को मरने मत दो। Wituma runo rwango ufite muri wowe rupfa. Mbega urwango ukoresha wanga Kabiri, ahubwo rukoresha. You can do this. Rukoresha bino, wabikora. तुम्हें ताकत देगी ये नफरत। Uru rwango nirwo ruzaguha imbaraga. Will help you. Nanjye nzabigufashamo. Katorori, ndagusezeranya. Ngaramusezeranya ya barakwereka bwarakeye. Bababwiye ngo hari hoteli uriya mugabo kiriya cyebe kiri kubamo, cyamaze abayobozi, cyishe aba VIP basaga tarani sisi, cyishe abapolisi, cyishe ba maneko, ngo hari hoteli kiri kubamo, ngo uyu mukobwa agomba kujyana n'uyu mugabo bakaba muri iyo hoteli hafi y'icyo cyihebe, bakaciyegereza. Bimeze bite? Iyi modoka ubona ni iy'uwo mugabo. Umukobwa avamo, iya Kabiri uwo bazanye yitwa Ayan, umukobwa we ngo bamwise izina. लगता है वो घर पर ही है। Ndakeka abona ari mu rugo muri hoteli. Ari inyuma ubona ni imbuga ye, hariya ni mu mbuga ye. Don't look. Come. Ngwino, ngwino. Now listen. Noneho nyumva. Administration उसे एक musician समझ Abayobozi bano bazi ko b'iyi hoteli turi kuraramo, bazi ko ari umunyamuziki, yabahaye ibyangombwa bitari ibya nyabyo. Nanjye buno nagarutse nka PR representative wa Devi Group Hotel. Rajput नाम है मेरा। Ubu nagarutse nitwa Karani Rajput kugira ngo tujijishe nje kwagura business zanjye. कुछ ही दिनों Uraza kwitwa fiance wanjye, wabura gato ngo dushyingirane, nta kindi. इस novel को Ugiye gusoma kino gitabo guhera kuri paji ya 16 kugeza ku ya 35. Details हैं इसमें। Iyo paji iraza kukwereka Ahagaye. Inkuru y'urukundo rwacu, uko twahuye, ahantu twagiye tujya gusura. Mbega iyi niyo nkuru yacu y'urukundo. Soma icyo gitabo. Ikindi kintu, तुम उसे भूली नहीं हो। Nimuhura n'umwereke ko wamwibagiwe, umwereke ko umwibuka. जाने की acting करना। Ahubwo wigire nkaho utunguwe no kumubona, bitise araza kuducika. वो सांप अपने बिल से बाहर आ जाए, यही इंतजार है। Twebwe ubwo turaza gutegereza asohoke yari mu bwihisho bwe. Ngaho usoma icyo gitabo witonze. Iki gitabo umukobwa agiye gusoma nyine ni ikiri bumufashe gukuramo inkuru ari buze kubeshya abantu. Aramutse wenda Kabira akamaze atura mugabo mwahuriye, yaba yarabisomye mu gitabo. Pana bya bindi uhura n'ibintu isura muhungu mwahuriye, ngo simpibuka, ngo nimba twarahuriye muri gurupe yihe ya WhatsApp. Ninja zirategura. None se uriya musherewe mwahuriye, hari gurupe ya WhatsApp twahuriye? Ibaze koko, iyo numvise ibintu nk'ibyo mpita nseka. Kumbe barakwereka iki kiebe ngo cyaje kurara muri iyo hoteli cyiyita Bruce Melody, ngo cyaje nk'ikinyamuziki. Kugira rero ngo batagikeka, kiba kigomba kugira gutya kikanacuranga nyine, ba nyiri hoteli bakavuga ati twakiriye icyamamare. Yakaririmba ati nigeze gukundaho. Ni cya kihebe kiri muri hoteli. Ati ndetse nanyuze mu buribwe. Kiracuranga ariko kinafitemo impano koko. Menya impano cyari ukuba umuhanzi, ariko cyabaye ikibi. Uyu yumva ijwi ry'uwahoze ari sheri we, umu ex araririmbye. Umu ex araririmbye ati nigeze gukundaho, ndetse nanyuze no mu buribwe. Ni cya kihebe abantu bo muri hoteli ngo kibajishe, ariko hari ikintu cyaburaga. Numvaga newe ishema. Ni ikihebe, ndetse n'ubuzima bwanjye nabubayeho pe, naraburiye, ariko hari ikintu bukiri kubura. Simbasha kukubona, ndetse ubu nta n'icyo ndi kubona. Ahantu hose nagiye, ya majoro nari njyenyine na ya migoroba. Umukobwa yumva ijwi ry'umu ex we. Umu ex yararirimbaga gutyo, yari icyamamare. Atangira gusara. Ikirere cyarateguye kiraririmba, abantu muri hoteli bakavuga ati yari harimo icyamamare bwahe. Ni umutubuzi, abatubuzi barategura. Araririmbuye agashesha urumeza, dore urumeza, dore urumeza. Afite ijwi, umva ijwi. Uzi ko aririmba nka Dusaba Imana Emmanuel. Turi muri urwo rukundo rwaguye. Ndetse uri muri ayo marira yatembye, प्यास में तू ndetse uri no muri ibyo byiringiro. Atutuye mu byiringiro byanjye, reka turore. Atutuye mu mwuka wanjye mpumeka, reka turore. हंसी में तू Ndetse uri no muri ako kumwenyura kwa fake nsigaye nseka, तू है ndetse uri no muri buri muntu mbona. रश्क में तू जान में तू Uri mu mutima wanjye, uri mu kababaro kanjye. इश्क भी किया Ati nigeze gukunda, ni akaririmbo k'ikihebe kiri hano, प्यार मौला ndetse nanyuze no mu buribwe. रहा मगर कुछ रह गया बाकी Nigeze kubaho nishimye, ariko ubu hari ikintu kibura. किया Umupolisi kuva uyu mukobwa twatumye kuri misiyo yumva ikihebe kiririmba agatwarwa, ubu ibi bintu tumuzanye azabishobora. Dore afande, umukobwa aka kazi azagashobora. Ikihebe cyararirimbye, umukobwa asesa urumeza, ubundi umusheri yari uri umva ijwi niko kavuze. Umupolisi arabireba, uyu mukobwa tuzanye ibi bintu azabishobora? Dore ngo baririmba, umukobwa akavayo. Bimeze bite? Umukobwa avayo aza akurikiye ijwi. Hari umuntu uririmba ukagenda umusanga, hari n'umuntu usobanura, wakumva ijwi ukavuga ati ririya jwi hari ahantu rinkora. Ijwi ryanjye ngo rikora kuri roho y'abantu, ijwi ryanjye ryoza imitima igacya, ndatwika. Bimeze bite? Ya. इसकी सच्चाइयों से Ati yumvemo ukuri k'urukundo. Umukobwa yaje asatira ahantu icyamamare kiri kuririmbira bakundanye, ariko ni ikihe bubu kiba kiri gutwika, इसकी kiri gucuranga, kizira gucuranga ye katorori. सच्चाइयों से रात की तन्हाइयों से तू गुजर जरा। Ya. Umukobwa yaje yegera hano ikintu kimeze nk'igihoteli kinini, ariko kirimo amaparitomo, buri muntu aza agafata ikizu cye, buri umwe akamenya ibye. Bimeze bite? Umukobwa yaje asatira, gusa nanone ni umukobwa ugenda nk'umukinnyi, akaguru nubwo aba yambaye mini kameze nk'aka Usengimana Faustin kariho impfundiko. Mbega akaguru mise nseka! Dore akaguru, kandi ntatinya kwambara mini cyaba. Dore ukuntu cyita gikuraho imbunda, umukobwa agikora kuri soneri. Hey, cyihebe, kandi abantu bazi ko ari umuhanzi, cyita kivayo. Inzu yanjye wayisigamo irangi risa gutya, ko mbona bino bintu ari byiza we? Urabona atari sawa? Ubwo kereti we wumva ejo uhita ujya kubikora katorori cyihebe bucece kicyumva igikomye gihita gikuraho imbunda bucece gituje. Ubwo ni ribije, ni ikihebe, ubwo ni ribije, ubwo wabona banguyeho ribu nta mikino igira ku byihebe. Sinkoze umuti njye, muzashyiremo imiyaga hakuno ino katorori gira atya, kibe kirakingura, umukobwa atangira kwisetsa. Hello. Hano baturusha ubwenge. A new neighbor. Ndi umuturanyi wanyu mushya. Come over and introduce. Narinje nyine ngo mbipurezante nk'umuturanyi mushya. We kureba baraziranye, kiba kiramureba. Kabir. Kabiri we, tukubitaho umuryango, kitagikubitaho urugi. Ibyo byari ibya kera kitarahindura isura, ubu cyarahumuye, cyahinduye n'imirimo. Izna? Izina we. Izna, are you okay? Izina, umeze neza? Izna? Izina we. क्या हुआ? Bigenze bite? ये कबीर विल्सन था या किसी गलत Uriya ni Kabiri Wilson cyatwibeshye? ये वो कबीर तो नहीं Uriya ntabwo ari Kabiri जिसे मैं wa wundi nakunze, yarahindutse. Hey, Something's changed. hari ikintu cyahindutse pe. People change, ku mugani wa cya kigabo. Hi? Niko umugabo yarahindutse, cyarahindutse katorori. No kibe, dore kiri hano. Kibonye umukobwa bakundanyeho, umu expired. एक आदमी और एक औरत मेरे सामने। Hari umugabo n'umugore baje ahantu ntuye, bahimukiye b'abaturanyi. Ndagira ngo bigeho umenye baragenzwa n'iki kihebe. जो मैं सोच रहा हूँ। Reka nizere ko atari ibyo nketse. Okay, icyebe ntabwo cyahita kigusuhuza, gihita kibwira bagenzi bacyo ati mubanze mumwigeho. Gusa umusore ni ikihebe, umutwe watangiye kumurya. Mu mutwe agira gutya kumva ya ndirimbo yajyaga yumvana n'uyu mukobwa. Bimeze bite? Iyo ndirimbo imuza mu mutwe, ikamukorogoshora, ikamugaragaza agati. Bimeze bite? Ako nino muri Sri Lanka niho turi, ni kuriya baroba. Barakwereka muri iryo joro baje kwiteza ikihebe aho batuye mu rukerera. Hari uwaje hano kingura idirishya, ndagira ukurikire filime. Mu rukerera umukobwa aryamye, dore ikihebe ngo kiramwinjirana, dore ikihebe ngo kiramwinjirana. Bimeze bite? Hey mama we, ye canopy work banyarwanda. Ikihebe kiza aho umukobwa aryamye, niwo bohereje. Ikihebe, dore ikihebe. Ikihebe ni cyiza ko bagihagurukiye, dore ibintu kirimo. Ni iyi mpamvu nanga ibyihebe, ndabagira ngo nta bwenge bigira. Dore mbese Kabi uyu arabyumva. Fanda hari ikintu yumvishe. Nta kintu numvishe. Fanda vayo nuwazanye n'umukobwa. Ye yarotaga, arose nabi. Ye Good morning. Mwaramutse. Umukobwa yabyukiye hano ku kiyoga, kaninywera inzoga, arose nabi, arose ikibe cyamuguye igitumo. क्या हुआ तुम्हें? Ufite ikihe kibazo? दिमाग खराब हो गया है मेरा। Nataye umutwe. उसी के बारे में सोच रही। Nari ndi kumutekerezaho। कैसे देख रहा था मेरी तरफ। Uburyo ariko yandebagamo। चला कि वो मुझे भूलने का नाटक कर रहा था। Sinzi niba ari ibyanyabyo cyangwa yajijishaga ari ibyigiraga. गया। Ibibazo ariko. We have to do something. Tugomba kugira icyo dukora. नहीं तो ये मिशन शुरू होने से पहले ही खत्म। Bitisi misiyo yacu iraza kurangira itaranatangira. I have an idea. Mfite igitekerezo. कुछ देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो। Unsize by'iminsi mike. मुझे अकेला देखकर शायद आ जाए मेरे पास। None uriya mugabo nabona ndi jyenyine araza kunyegera. आखिर वो मर्द ही है ना। Kandi wibuke ko nyuma ya byose ari umugabo, abagabo bakunda ninja. Come on, come on, come on. Bidatinze umugabo yese yigira nkaho agiye mu rugendo, ikihebe kibone ko wa mupolisi agiye, ntabwo kizi ko ari umupolisi. Nuwazanye n'uwahoze ari sheri we. Kirebona ko umukobwa aherekeje nde? Aherekeje umugabo. Ngo ko mana yanjye. Bye, gotta go. Bye sheri, bye. Bye. Bye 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 bye. Kumbe bari gutwika. Umukobwa asigara hano. Umukobwa ahita ahindukira areba ahantu Kabira atuye. Umugabo wanjye ntagiye ubireba. Ntagiye ubireba. Ikihebe ubwo agiye rega niba rega nanga kurya abashonji bareba. Nice and sick. Gaturore. Vayo. Vayo. Umukobwa atora ibuye, arirakaza, arimukubita ku isura. Wa kigoryi, warantaye, twari tubirimo neza, baturusha ubwenge. Nawe ugatangira ugatekereza ati: "Ah, buriya mpuye ko namubabaje bwahe bwahe ko baduhagurukiye." Nyagasani, icebe gihita gikurikira umukobwa. Ewana, ririya buye se reka njye kurisabira imbabazi, buriya naramubabaje. Dore icebe ngo kirakurikira. Ya. Katorore. Cyebe cya nacyo cyafashe amaraso yacyo kirandika ati: "Sorry, sorry." Umukobwa nawe atangira gutwarwa, cyandikishije n'amaraso. Telefone ikiye, baragihamagaye muri ako kanya. Hari telefone cyakiriye. Iby'inkundo kibivamo n'iby'ininja kibivamo. Ikintu cya mbere ni akazi, ikintu cya mbere ni akazi. Cyo cyita gicawo, cyatse imodoka kirerekera. Hari telefone cyakiriye. Bimeze biti katorori? क्या हुआ? Genze biti? Yarashashe ku muryango, arangije yakira telefone ahita agenda. Nyagasani, ese raporo wa mugabo bazanye ni afande. Dore ikibantu cyose giparika n'uburyo kireba, mubona ko iki cyebe cyamaze kugira turi induru, cyagize gahunda. Kibe kivayo kijegura na wa mugenzi wacu batubwiye ngo ni inshuti ye magara, ni nawe umurinda. Ni uwuhe? Ni uriya wa kabiri. सुनो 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 सुनो, हाँ। We, mwumve, mwumve. खाने में तेल डालना, तेल में खाना नहीं। Katorori, bariya bari batetse, niba abashinzwe umutekano batumye umukobwa. Dore ngo icyebe kirabazira. Yes ayandi. की पहली कोशिश बेकार गई sir. Izi nibyo yagerageje mbere biranze, ari kwibaza umugabo agiye kirebe. Ba bandi batumye umukobwa, faya faya, abatumye umukobwa. Dore ngo icyebe kirabagwa gitumo. Bimeze bite? Kirebe kirabagwa gitumo abatumye umukobwa. Yeah. Faya kirebe afande, kirebe cyaje. Nyakubahwa, meze neza, meze neza. Kirebe kivayo cyumvaga telefone hano kari gusona.